guseka cyangwa se kwishima byongera iminsi yo kurama nta mpamvu rero yo guhorana iminkanyari mu maso isekere ubuzima ni bugufi seka rwose wisa kumbuye kandi rwose turabizi ko namwe mudukumbuye kuko ibiganiro tubagezaho ni ibiganiro mukunda kuko mugenda mubitwereka haba muri comment ndetse mukanakora subscribe ndetse mbese ibyo mugaragaza byose ku biganiro dushyira mutwereka ko mudukunda natwe turabakunda nubwo hashize iminsi myinshi cyane mutabona ibiganiro dushyiraho ariko twagarutse kandi twaje kandi twiteguye gukomeza kubagezaho amakuru meza yaba amakuru y'imyidagaduro amakuru ya politike amakuru y'iyobokamana bese ibiganiro bitandukanye bigenda bibakura mu bwigunge bikabasusurutsa ndetse bikanabigisha kandi bikarushaho no kugenda bikosora mu giswahili baravuga ngo ni kasoro mbari mbari katika jamii donc ibiganiro bigenda bikosora imico itari myiza muri sosiyete nyarwanda kandi tukagenda turushaho no kuvuganira abafite ibibazo kugira ngo ibibazo byabo bigende bikemuka iyo bikemutse biradushimisha cyane kuko ntago icyo tugamije kongere tubisubiremo ku muwavu.com nongere mbisubiremo ni inkingi eshatu twegamiyeho mu biganiro tubagezaho icya mbere ni ukubigisha etiquette mu ndimi z'amahanga iyo twigisha tuba dugamije kugira ngo uwize agire ibyo amenya maze nabona harimo ibibi abikosore kugira ngo ubuzima bwe burusheho kugenda neza ikindi ni gususurutsa cyangwa se to entertain mu ndimi z'amahanga mu zindi nkuru tubagezaho tuba tugira ngo mususuruke mwishime mwe gukomeza kuzinga iminkanyari ahubwo mwishime mwisura munezerwe kuko mu buzima bw'umuntu bavuga ko guseka cyangwa se kwishima ibyishimo arabajya bavuga umuyobozi w'umubavu bimeze bite ese mbese mukambaza byinshi ariko amakuru ajyanye n'amakuru ye nyine ndayabagezaho ndababwira uko ameze ayo makuru yose ndayabaha rero izo nkingi eshatu nk'uko ari inkingi eshatu z'itangazamakuru zirimo kwigisha etiquette kumenyesha inform ndetse na no gususurutsa cyangwa se to entertain ibiganiro dukora byose biba byubakiye kuri izo nkingi eshatu kandi tugira ngo turusheho gufatanya mu kubaka u Rwanda twifuza abanyarwanda batera imbere ahuri na utera imbere waba uri mu Rwanda utera imbere waba uri mu mahanga nawe ukomeza utera imbere ugenda ndetse ufasha n'igihugu cyawe ngira ngo rero nico tugamije nta mu biganiro dukora nta kindi kintu tugamije ntago tugamije gusenya abantu bajye batwumva neza iyo tuvuganiye umuntu afite ikibazo runaka tukabona kiracyemutse ibyo biradushimisha ntago rero icyo tugamije ari ugusenya igihugu cy'u Rwanda turimo natwe tugomba kucyubaka tugatanga umusanzu wacu by'umwihariko binyuze muri iyi kariyeri cyangwa se muri uyu mwuga w'itangazamakuru dukora rero ntizimbye mu magambo twongeye kubaha ikaze mu biganiro byacu mukomeze mudukurikire abandi mukore subscribe ibiganiro byo biraje mubibone nk'uko mwari musanzwe mubibona Imana ibahe imigisha kandi Imana ikomeze ibagirire neza aho muri hose mutere imbere rwose twese dukomeze dutere imbere bityo rero ntizimbye mu magambo ndabizi abantu benshi muri comment bashobora guhita bavuga bati ibyo bivuga byihorere ubanze utubwire ahantu umuyobozi w'umubavu.com n'umubavu TV ari ngira ngo nibyo ngiye kubasobanurira ngira ngo ntabwo ndibuze guhita mvuga ngo iki giki niki igihe mwamuburiye murakizi wenda ndaza kuza kubigarukaho ariko ndagira ngo mbabwire ko kuri ubu ngubu ahari ameze neza nta kibazo cy'ubuzima afite aguwe neza rwose nimushyira impungenge ariko ameze neza njye ubibabwira na
ubu tuvugana uyu munsi kuri uyu wa kane tariki ya karindwi mata mumbabari Gicurasi namwiboneye ameze neza nubwo ku mpamvu namwe munsi ntago twavuganye ngo tuganire kuko nibyemewe no muri bihe byo kwirinda covid ariko namubonye numva akajwi ke mbona rwose ko akomeye nta kibazo rero ndagira ngo mbabwire inkuru ngiye kubagezaho ni inkuru uyu munsi kwa kane tariki ya karindwi Gicurasi nibwo umuyobozi w'umubavu.com n'umubavu TV online Sengimana Theonest yagaragaye imbere y'urukiko uyu munsi yaburanye muti yaburanye kwifunga n'ifungurwa by'agateganyo mukanya rero ngiye kubavira muzini muzingo mbabwira uko byari byifashe mbabwira umwanzuro wafashe mbese byose ngira ngo nibyo ngiye kubagezaho kugira ngo mumenye ngo amakuru ye bimeze gute kiko rwibanze rwa Kicukiro ruri mu Kagarama yaburanaga kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo bityo rero ndagira ngo mbanyuriremo uko byari byifashe kugira ngo mubimenye wenda ndabizi ko hari abatabasha kubona aya makuru ariko ndagira ngo nyabagezeho uko byari byifashe kuri nk'uko mbibabwiye nyine kuri uyu wa karindwi Gicurasi 2020 umunyamakuru akaba n'umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru umubavu.com n'umubavu TV online Sengimana Theonest yitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ruherereye mu Kagarama aburana kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ku byaha akurikiranyeho cyangwa se ubushinjacyaha bumukurikiranyeho birimo kwihesha ikintu cy'undi akore hakoreshejwe uburiganya n'icyo kwigomeka ku buyobozi muri uru rubanza nta bantu benshi bari bitabiriye uru rubanza kubera ibihe u Rwanda ndetse n'isi yose birimo byo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 gikomeje kwibasira isi abacamanza uburana n'umwunganira nibo bari mu cyumba cy'iburanisha icyakora hari n'abanyamakuru bagenzi be bemerewe kwinjira ariko babuzwa gufata amajwi n'amashusho hanze kandi y'urukiko cyangwa se hanze y'icyumba cy'iburana hari nabo mu muryango we barimo n'umudamu we bari baje gukurikirana uru rubanza ariko ntibemerewe kwinjira ku mpamvu z'ibi bihe byo kwirinda COVID-19 u Rwanda n'isi birimo mu masaha ya saa tatu zirengaho iminota zo kuri uyu wa kane tariki ya karindwi Gicurasi 2020 nibwo urubanza rwatangiye Sengimana Theonest aburana kwifunga n'ifungurwa ku byaha akurikiranyeho twavuze haruguru Sengimana Theonest yari imbere y'umucamanza ari kumwe n'umwunganira mu mategeko ariwe Maitre Intwaza ya Mugabo Aruma ubwo yasobanura inkunga uyu Marcel yageneye umurenge wa Kigarama ni mu karere ka Kicukiro yayinyujije ku witwa Alex nk'uko abyiyemerera mu kiganiro yagiranye n'umubavu.com kimaze ukwezi gishyizwe kuri YouTube channel cyangwa se ku muyoboro wa YouTube w'umubavu TV online kuri iki cyaha kandi Maitre Aruma yavuze ko kuba Marcel atarareze Sengimana Theonest bimuha uburenganzira bwo kudakurikirana tubabwire ko icyaha cyo kwigomeka ku buyobozi cyo ubushinjacyaha bwagikwiye mu bya Sengimana yarakurikiranywe ubwo bivuze ko hasigaye icyaha kimwe aricyo iki ngiki cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bivuze ko nicyo cya Sengimana Theonest ubu ngubu akurikiranyweho cyonyine nyuma yo kumva ubwiregure bw'uregwa ubushinjacyaha bwasabye Sengimana Theonest gufungwa iminsi 30 y'agateganyo nyuma yuko ubushinjacyaha busabye Sengimana Theonest gufungwa iminsi 30 y'agateganyo gahaye umwunganizi we umwanya ngo agire icyo yongeraho Maitre Aruma wunganira Sengimana Theonest ahawe umwanya nyine kugira ngo agire icyo yongera ku byo kuki ubushinjacyaha bwari bumaze kuvuga cy'uko busabye Sengimana Theonest gufungwa iminsi 30 y'agateganyo Maitre Aruma yavuze yahise agaragaza impamvu umukiriya we yafungurwa agakurikiranwa ari hanze muri izo mpamvu Maitre Aruma yagaragaje ko umukiriya we yakagombye agomba gufungurwa agakurikiranwa ari hanze harimo
kuba ari umunyamakuru uzwi ndetse n'ikinyamakuru cyo kikaba kizwi kandi cyanditse mu binyamakuru byemerewe gukorera ku butaka bw'u Rwanda. Indi mpamvu Metre Arume yagaragaje yuko umukiriya we yakurikiranwa ari hanze ni ukuba arwaye diyabeti nk'uko impapuro zo kwa muganga. Umwanzuro w'uru rukiko ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo uzasomwa ku wa kane w'icyumweru gitaha ku itariki ya 14 ku isaha ya 8:00 z'amanywa. Ndabibutsa ko Sengimana Theoneste yatawe muri yombi ku wa 12 Mata mu rwego rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga ko mukurikiranye icyaha cy'uburiganya gihanwa n'amategeko mu Rwanda. Icyo gihe uru rwego cyangwa iyi RIB yamufungiye kuri station ya RIB i Remera. Ariko urubanza rukifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo umunsi rwagenze azasomerwa ku wa kane w'icyumweru gitaha ku itariki ya 14 Gicurasi 2020 ku isaha ya 8:00 z'amanywa. Rero tubararikire kuzongera gukurikira mukomeza mukurikiranye ibiganiro by'Umuvu TV online ibyo biri tayari ibiganiro bigiye kujya bibageraho umunsi kundi ariko ntimuzacikanwe no ku munsi wa kane kongera gukurikirana ngo mumenye kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo uko birangiye niba umuyobozi w'Umuvu.com n'Umuvu TV online ubushinjacyaha cyangwa se abacamanza bazamukatira gufungwa iminsi 30 y'agateganyo cyangwa se niba azafungurwa agakurikiranwa ari hanze nk'uko umwunganira mu mategeko yabisabye agendeye ku mpamvu twabasomeye kandi twabagaragarije uko nk'uko Metre Aroma umwunganira mu mategeko yabitubwiye. Tubashimire rero ko mukomeza gukurikiranira ibiganiro byacu umunsi kuwundi. Twari twarabuze ariko mutwihanganire ariko tubabwira ngo twaje rwose nimwongere namwe mube tayari nubwo turi muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 turabizi natwe turazirikana cyane kwirinda no gukomeza kurinda abandi bityo namwe aho muri waba uri mu Rwanda waba uri Burayi waba uri mu bindi bihugu bitandukanye bya Afurika waba uri muri Amerika no ku yindi migabane yose. Iki cyorezo cyaje gikwira ku isi hose mu bihugu ngira ngo ahari ubu bimaze kurenga 185. Urumva rero ko ni icyorezo cyageze ku muntu wese. Ngira ngo rero namwe aho muri mukomeze mwirinde mukomeze mukurikize amabwiriza ya leta kwambara agapfukamunwa ni itegeko ku munyarwanda. Mwambara agapfukamunwa niba ahantu ubana n'abantu benshi ugomba kukambara. Niba usohotse ugiye ahantu hahuriye birumvikana iyo usohotse buri buhure n'abantu benshi ugomba kukambara. Ikindi kandi mwibuke gusiga intera ya metero imwe hagati yanyu n'abandi bantu. Ngira ngo no mu modoka ziri kugenda ubu ngubu murabizi ko ubu ngubu imyanya imwe n'imwe ntago iri kwicarwamo n'abantu kugira ngo dukomeze kwirinda iki cyorezo. Ngira ngo Minisante cyangwa se Minisiteri y'Ubuzima iheruka kuvuga ko nubwo ibikorwa bimwe na bimwe bifunguye ntabwo bivuze ko COVID-19 yacitse iracyahari. Niyo mpamvu tugomba gukomeza gukaza ingamba kandi twese nk'abanyarwanda tukabigiramo uruhare kugira ngo kandi uko tutita ku izi ngamba uko tuzikerensa niko ibihe byo kugira ngo ibikorwa byose bifungurwe bigenda birushaho gufungwa. Hari naho nahoze mbona umuryango w'abibumbye uvuga uti niba abantu bakomeje gukeresa izi ngamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo dushobora kwisanga noneho guma mu rugo yayindi twese twatinye dushobora kwisanga noneho igarutse ifite ubukana budasanzwe ugasanga noneho tugiye kumara meza ngahe mu rugo tutahava noneho imibereho yacu ikarushaho kujya mu kaga. Nimureke rero dukomeze twirinde iki cyorezo twese kandi tuzagitsinda. Hari ibintu byinshi cyane u Rwanda rwanyuzemo rurabitsinda n'iki cyorezo rero dufatanyije twese ndetse n'isi muri rusange tuzagitsinda. Namwe rero nimukomeze mwirinde kandi naho mwibereye mu rugo aho mwibereye waba ufite smartphone yawe ujye ufungura YouTube channel y'Umubavu cyangwa se umuyoboro wa YouTube w'Umubavu urebe ibiganiro byacu turabizi ko mubikunda cyane. Tubasezeranyije rero ko
tugiye kujya tubagezaho ibiganiro byinshi kandi muzagenda mubikurikirana turabizi ko muzabishima kuko hari byinshi mwagiye mushima mukomeze rero hari abantu batarakora subscribe mbibutse abantu mutarakora subscribe ku Mubavu TV online muzajya mukuraho ibiganiro byiza kandi bibanogeye icyakora haracyari amahirwe niba utarakora subscribe kanda kuyonzogera mumaze kubimenyera nawe amakuru ajya gusanga mu gikari ajya gusanga iwawe hara utiri ujya gushakisha ngo ushire muri mudasobwa yawe cyangwa muri smartphone yawe ngo se ngo ikiganiro ngo bita gutya ngo cyatambutse ujye gushakisha nuba warakoze subscribe ikiganiro nitujya tugishyira uzajya uhita ubona ubutumwa cyangwa se notification bikubwira ngo Umubavu TV online ishyizeho ikiganiro kirebe kora subscribe rero kandi ujye wibuka no gusangiza izi nkuru zacu abandi kugira ngo nawe unogerwe n'ibiganiro byacu turabakunda cyane rero muraba gaciro cyane urukundo mudukunda turabizi kandi turaruzirikana pe ntago ari bya bindi abantu bavuga ngo byo umuntu afite imbereka turabakunda cyane kandi natwe turabizi ko mudukunda ibiganiro rero bigiye kuza ntago umurongo wacu watwawunyuze ku ruhande turacawurimo wo gukomeza kubagezaho ibiganiro byubaka kandi birushaho kugenda bituma mwese mugubwa neza ndetse n'ibiri muri twe bigakosoka umuryango nyarwanda ugakomeza kubaho neza turabashimiye cyane rero tubararikire kuzongera gukurikirana dukomeza gukurikirana ibiganiro byacu by'umwihariko ku wa kanuta tukazabagezaho uburyo urukiko rwanzuye kwifunga n'ifungurwa ry'umuyobozi w'ikinyamakuru umuvuto.com n'umuvuto TV online shalom turabakunda cyane imana ibahumbuye.